Mombasa mu gitondo nibwo mu karere ka Ruhango aha ni mu mudugudu wa Kaburandwiri ni mu kagari ka Munini humvikanye inkuru itari nziza y'umujyanama w'ubuzima wafashe umwanzuro ugayitse maze akanywa ibinini by'imbeba bikaza kurangira yiyahuye intandaro kugira ngo uyu mujyanama w'ubuzima yiyahure ngo yaturutse kuba ababyeyi baragerageje kumubuza gucudika n'abagabo umunsi ku munsi ariko ngo umukobwa wakabyanga ni nyuma yaho ngo uyu mukobwa wabo yashakanye n'umugabo byemewe n'amategeko ye ngo baza kubyarana abana nyuma ariko ngo umukobwa waza kwahukana agaruka mu rugo rwabo ariko ngo uyu mukobwa akimara kugira mu rugo rwabo uwambaye ronsi ngo yaje kugira ingeso zitari nziza maze ngatangira kugenda zana abagabo muri uru rugo ibyababazaga cyane ababyeyi be rimwe na rimwe ngo bakaza mu gicuku kinishye bakanaharara kuva yatandukana n'umugabo ngo bamwe babanje kuvuga ngo n'umugabo wa mukuru ngo se waba abana tapuka nti wa yimubeshye umugabo asura abana umugabo cyo bashatse kose akakibahereza none bimubaraho icyo no muri iyi minsi ntiyararina nti ntaheruka kuzina none bwo noneho rero ikibazo ashomekana n'abagabo dore n'umwana bafitanye nguyu urumva namugira ntaruka mama Liliane ufite umugabo yapfuye umugore ntagihatahukana yakera kose kwarahukanaga umugabo akazanyuzamo akaza akagucyubura ngo ibyo ngo ntubimbwire n'uwo mugabo ejo bundi yari yaharaye si nguyu umwana we yazaga nk'icyubi uko ari bubona sesurute mu gitondo agenda ku munsi w'ejo uwambaye Leoncia akaba n'umujyanama w'ubuzima ngo mu gitondo haje umugabo maze ngajya kumwereka se ngamubwira yuko ari we mugabo we maze ngise ngaza kubyanga angaza kumubwira ko ngo umugabo azi ari uwo bashakanye byemewe n'amategeko uyu mugore ngo yaje kubyanga maze ngajya mu cyumba cye afata ibinini by'imbeba aza kubinywa biza kurangira yiyahuye abaturage ndetse n'ababyeyi baje gutabarira hafi maze baza kumuha amata ibinini by'imbeba byaje kurangira ngira birutse ahita ajyanwa mu bitaro bya Gitwe akaba ari hakomeje kurwarira ababyeyi bavuga ko ngo nta kibazo na kimwe bigeze bagirana ndetse ngo n'abana be yabyaye gusa icyo bahoraga bamubuza ngo ni uguhora azana abagabo ngo maze bakararana mu nzu ibyo bakundaga kumubuza inshuro nyinshi bamusaba yuko ngo yagakwiye ko yasurana n'umugabo bashakanye byemewe n'amategeko ibi ngo akaba yabisabwaga n'abana be bagera kuri bane ndetse ariko akabisabwa n'ababyeyi be ariko ngo uyu mugore buri munsi babimubwira ahubwo akarushaho kubikora ibyo bavuga yuko ngo ari ingeso uyu mukobwa we yari afite itari nziza ngo umukobwa wanjye Leoncia wo yazanye n'umuhungu asanga ndimo ndakaraba hano mu gikari maze gukaraba mu maso ati hari umuntu uramutse mbese uwo muntu ni nde ati uramubona ndazamuka maze kuzamuka ndamusuhuza nkora ati yego mbese uri waheye ko ntakuzi ati yewe banabikora simbizi naye nibereye mu byanjye ngaha ati gikoma he ati hese uyu nguyu muri kumwe ati rwose ati ni uwanjye ati kubera yuko ati dufitanye n'umwana neza ufite umugore ati ndamufite ati tubyaranye abana babiri duruko ntiye hese ubu mwashakanye mute umugabo nzi ntiko ari hita imana Leonari basezeranye niwe mwaje gushakana mute nuko umukobwa wanjye arambwira ati hese ati ubundi ati uhura agomba kumubaza kubiri tukunda mukwezi gusa nti rero ni ndagira ngo umenye wenda ntivuge ko mfite umwana umukwe wanjye uri aha naha ariko uwonzi nihita imana niwe babyaranye abana abaturage ndetse n'ababyeyi bababajwe cyane no kumva umujyanama w'ubuzima wagakwiye kwera abandi urugero afata umwanzuro nk'uyu ugayitse maze akiyahura akoresheje ibinini by'imbeba bakavuga ko ngo ibyo yakoze atari byo yewe ngo naramuka nakize bazicara bamugaye bamwereka ko ibyo yakoze ari amafuta akomeye cyane ntabwo ari byiza ni umuco mubi ni umuco mubi kandi ubwo mu muryango wacu ntabigeze yiyahura nta makosa rwose kwiyahura igihe kitaragera cyo urugero ndi njyenyine nese ubu niba nabwiriwe cyangwa hari uwo dutonganye byatuma nza nkiya oya nagomeza nkabaho ku isi kugeza igihe imana izabishakira nkayo nase umwana uze ko tubafite umwana yagutera umujinya byo kugira ngo wiyahure igihe ubudahemukiye umwana iyo agiye kuba ujyanye ubuzima wa mwana susize wabahota
yagakuye kuba intangarugero umva uwo ari we wese azamugaye nakira umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco ku munongo wa telefone agana na BTN TV avuga ko ngo uyu mujyanama w'ubuzima kuri ubu arwariye mu bitaro bya Gitwe nubwo ngo yagerageje kwiyahura ntigeze asiga ubuzima agira abandi bafite imyumvire nk'iyo kwiyambura ubuzima kuba babireka dore ko nta kamaro bimaze ugategereza igihe Imana yazaguhamagarira maze ukitahira muganga baramufashije wende cyane aramenya no kumenya niba yavuye ku yavuye mu bitaro nta nubwo ari umujyanama w'ubuzima gusa bundi nta muntu umwe iki gihugu cy'u Rwanda ukwiye kwiyambura ubuzima rwose igihugu kimeze neza ufite ibibazo bigeza ku buyobozi bishoboka bukamufasha na wakagombye kwiyambura ubuzima kubera ko yahuye n'ikibazo runaka amakuru yaje kugira ku munyamakuru wa BTN TV nuko uyu mujyanama w'ubuzima witwa Uwambaye Leonce wagerageje kwiyahura akoresheje ibinini by'imbeba atigeze ahasiga ubuzima bitewe nuko ngo mama we yamuramiye maze akaza kumuhamata bikaza kurangira ibi binini by'imbeba birutse ariko ngo yaje guhita ajyanwa mu bitaro bya Gitwe kugeza amagingo niharwariye abajyanama b'ubuzima bakorera mu murenge wa Ruhango benshi bababajwe no kumva umujyanama wabo wagakwiye kubera abandi urugero ariwe wakoze amabara nk'aya yo gufata imiti yica imbeba maze akayunywa akiyahura iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu kagari ka Munini ndi mu karere ka Ruhango nibere mu mudugudu wa Kaburanjwiri ndi mu ntara ya Majyepfo uyu muturage witwa Torero Muzigaba wo mu kagari ka Busigari mu murenge wa Cyanza rwo mu karere ka Rubavu aratabaza agaragaza imbogamizi z'uko kuri ubu badafite aho arambika umusaya ibi ngo bibaye nyuma yuko abayobozi mu karere ka Rubavu ndetse n'izindi nzego zitandukanye zazigiye gusura ako gace ka Busigari ariyo ntandaro yo gusinya icyo kiraro yabagamo ngo abayobozi batavaho babona ko habagamo umuntu ubwo bo mbonye abantu baje bageze hariya basanze nitekeye no kwitekera rutwe nangiye gusamura tubona nivuye guhaha ubwo baba barambiye ati ngo noneho weho nta kindi dushaka iyi nzu yawe nta tunayishaka kimwe n'izindi none se kandi ahantu udasohoka nerekeye ubona mutandeguzije ntabwo mwamba bare ngo ndareho none jo nzasaka ahantu nagerekera hariho ngo reka da baba baranze ubwo nta kundi baba banshingiye gutyo none ubundi gushaka n'ahantu ndaje kurara kahobe kwahariho sinamenya barambwiye ngo nabayobozi ndabo kimwe namwe sinzaho bari baturuye ibikire wese byaje nabibikisije mu yindi nzu y'ahantu ndaho ni nta ndakambara mama ndaho mfite umuryango mari ku muryango gundi nago ni mukeye nabanagamo n'akana kanje nabimenya nabateguze tiba mwanteguzize nkejo nkazamenya ko muranyimura noneho nkavuga ati noneho mureke marare none ko bwizi ntabwo ntahandu nabonaho kwerekera buno bwizi baranga ko bavuze ngo ni impave ntabwo basaka iyi nzu kimwe n'izindi zihari abangaba baraje Masumbuku na Gitifu mukuru na Jean Pierre wa Kagari baraje bicara hanga baravuga ngo iki kiraro caterera muziga abandi abo bari gisigaha rero baje baravuga ngo iki kiraro ntabo baragisigaha ngo ni imyanda ngo nibindi bagiye kubisenya ngo mugiye kugisenya bimeze gute ngo ntaho kino kirara abayobozi bagisanga hano ngahuko nimbagikureho turabareka barakisenyera impungenge dufite nuko kano kanya adafite ahantu yararara kandi yarahafite cyari ikiraro kumucumbikira byari byo ariko mu mabazi mpamvu bamusenyeye iyo bareka mukagisenya mwewe ari ntaho bamuteguje ibi kandi by'isenya ryaho Torero yabaga twongera kubihamirizwa na Masumbuku Jean Claude umuyobozi ushinzwe umutekano muri aka kagari maze kubigurisha hano avuga ngo yasenyewe siho yaratuye si murungu mudugudu avukamo we avuka muri ngwino urebe none haraza ahita ashinga ikiraro hano imbere y'inzu ya munamuwe amaze kukihashinga nimwe yabaga ubwo rero ubundi twari twamubyeka agomba kwimuka agasubira muri ngwino urebe niho kubera ko niho yarafite
ikibanza nta tegeko ryo kumusenyera n'ubundi busanzwe kwibwe nk'akagari n'umudugudu twandi dufite gahunda yo kumusenyera ngasubira mu kibanza Murekatete Arine muzo ka kagari ka Busigari ku kibazo cy'umuturage torero avuga ko basenye icyo kiraro mu rwego rwo gukumira ibyago bishobora kuba byavuka ngo mu gihe iki kiraro bagicanagamo impamvu twabikoze no kuvuga ngo yarubakiwe inzu ariko kumva ko bagomba kuba muri zanzu bubakiwe akumva ko ari impungenge kandi ari ikibazo kandi nk'umunyarwanda ntabwo agomba kurara mu kiraro agomba kurara mu nzu yubakiwe kubera ko twebwe uwo twubakiye n'uwo muturage uhatuye kandi twagisanze mu isambu ye nk'umunyarwanda rero twubakiye ntabwo yagombaga kuhashyira cyane ko twari dufite impungenge ko yagicanagamo kandi agomba kubakirwa ikikoni ari mu bagomba kubakirwa ikikoni twageze mu ngenge yuko ashobora no gucanamo ugasanga biteje ibindi bibazo by'ingaruka z'urupfu tuhasenye babacanyemo bari bacanyemo kandi urabona ibishagari hari ukuntu biteza impanuka bigahita bifatwa kubera ko bari bacanye kunywa naho ku kibazo cyo gushakira uyu muturage aho yarambika umusaya uyu muyobozi akomeza agaragaza ko atari ikibazo cyahita kibonerwa umuti ako kanya ngo ariko ko azubakirwa agashakirwa aho azatuzwa Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda